Alice, izina ry'umukobwa uzwiho kwiyemera. Alice ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikomoka mu rurimi rw'Ikidage ku izina Alice, rikaba risobanura ukomoka mu muryango ukomeye w'abakire. Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze wowe uhisemo kubana natwe. Turi kuri Media Empire, ngeri kubasuhuza nkanabaha ikaze, ndi Isingizwe Edith. Nguhaye ikaze by'umwihariko mu gice twahariye ubusobanuro bw'amazina, aho uyu munsi tugiye kwibanda ku izina Alice. Ushobora kuvuga Alice, hari n'abakoresha Alicia, ariko ayo yose ni amazina amwe, akaba yitirirwa umwana w'umukobwa. Dutangiye tuvuga rero ubusobanuro bw'izina Alice, ariko tugiye gukurikizaho ibiranga aba Alice. Niba witwa Alice, tuguhaye ikaze by'umwihariko, egera hino tugusobanurire izina ryawe. Niba kandi utitwa ko, ushobora kuba ufite inshuti yawe yitwa Alice, ukaba ugiye kureba iyi video mbere y'uko wayibona, ushobora kuyimusangiza kugira ngo amenye ibimuranga kandi amenye ubusobanuro bw'izina rye. Ntabwo dutinda rero, reka twikomereze n'ibintu biranga aba Alice, aho Alice ari umuntu.